Allow me to kiss your beautiful lips. Before you go, okay. Thought I was the best kisser. yaje gusomana n'uyu mukobwa karahava. uyu mukobwa aramukunda cyane hafi yo gupfa. Niho yaje kuganira n'aba bakobwa nyine. uyu mukobwa aganira n'abakobwa bagenzi be agira ati yewe mfite umuhungu witwa Diamond, naramusariye naramupfiriye, yewe ati arabinkorera akapfa. Abandi bakobwa ku rundi ruhande batereka reka vuga uvuye aho, wowe urabizi wowe Diamond ntabwo yakwiteza. Ati iya what, ati reka n'ikimenyimenyi twarasomanye, n'ikimenyimenyi ntacyo atankoreye. Reka nkureke ubanze urebe iyi video witonze, witonze kabisa. Wibuke gukanda subscribe. Yes. See this because it has to be ugly things for them to make me want to have a stroke. Allow me to kiss your beautiful lips. Before you go, okay. Thought I was the best kisser until I kissed Fantana. She was not kissing me, she was eating me.